Dutinye Imana rwose kandi tuyubahe. Ari muri California nyuma yo kwihakana Imana, Imana batoye igira zeru. Bahakana ko Imana itabaho, ariko Imana mu mana bwayo nayo, nyuma y'umunsi umwe gusa, umunsi umwe bamaze guseka no kwishimisha ko Imana itabaho rwose, rya jambo bati Imana ntibaho, nyuma y'umunsi umwe gusa umuriro warabatwitse rwose. Nawe reba ibyabayeyo, umuriro uhatwika rwose, harakongoka kandi cyane. Nyuma y'ibi rero, uwari uyoboye ibi birori byo kuvuga ko Imana yagize zeru yaje gusaba imbabazi, ati: "Mumbabarire rwose n'Imana imbabarire, nyuma y'uko maze kumenya ko Imana ariyo muremyi wa byose, naje imbere yanyu nje kubasaba imbabazi kuko nagerageje kugaragaza ko Imana ifite zeru, ariko mbonye gukomera kw'Imana. Imana ni nyebambe rwose." Bene Data, dutinye Imana ahantu kandi tuyubahe. Imana ishoboye byose, nta kidashoboka yakora. Imana iriho kandi yahozeho. Gusa tumushimire nawe kuba yibutse kugaruka mu bantu, akaza akavuga ati: "Ndi kubasaba imbabazi. Imana niyo yaremye byose, Imana niyo iriho. Mu byo mwari mwabonye ejo nari napositinze," niko ari kuvuga ati, "mpakana ko Imana itabaho." Bati: "Ibyo bintu rero akanya nagarutse nsaba imbabazi, nsabye n'Imana imbabazi." Ati: "Nyisabye imbabazi kuko Imana iriho kandi nta cyayisimbura." Tubahe Imana rero, Imana iriho. Ibyabaye California byaba n'iwacu iyo abantu batangiye kwihakana Imana ko itabaho kandi ko idakora, nyamara niwo mugenga wa byose, niyo yaremye isi n'ijuru, ntawayibanjirije, nta n'uzayiheruka. Mu yandi magambo, ni Arufa kandi ni Omega. Uyubashye nayo irakubahisha, ariko iyo uyihakanye nayo irakwihakana nyine. Abantu bihakanye Imana, ariko iberetse ko ubwenge bwabo nta na rimwe buzigera busumba ubwenge bw'Imana. Imana rero iriho kandi ifite imbaraga zikomeye, dukomeze tuyubahe kandi tuyikunde. Ati: "Rwose nsabye imbabazi, menye ko Imana iriho noneho." Ha, birakaze. Tujye dutinya Imana, niwe mugenga wa byose, niyo ishoboye byose. Murakoze, mugira amahoro.